reka mvugira abakobwa reka mvugira abakobwa nange ndiwe ego kandi situation mura nayo nahuye nayo sibyo hari urwego nari ndimo kwaho umuntu wese yamfatiranaga akamfatanya nibihe ndimo sibyo akaza akamfata nabi akamfata nkaho ndi ikintu uzutamenya sibyo ari nayo situation abakobwa duhura nayo buri munsi sibyo ni gute ujya muri company runaka kugira ngo ubone ako kazi ukanze ugatanga igitsina cyawe igitsina cyacu nicyo gitambo cy'ambere cy'ubuzima bwacu bro igitsina gore twese igitambo cy'ubuzima bwacu ni igitsina kiri hagati y'amaguru yacu reka mbivuge nongere mbisubiremo yego noneho ubihakana neribuye ubihakana neribuye umuntu ajya gukira igitsina gore kijya gukira urumva yaratanze igitambo cy'amaguru yiwe hagati y'amaguru ye bro ubitonze akabona iyo etage akabona iyo nzu akabona ayo mafaranga akabona ubwo bwiza hagati y'amaguru ye ariho byaturumbutse ni gute uri gushaka kumbwira buryo ki ngari abantu babigize umwuga ariko ubigira umwuga ute yewe ntabwo nambara buriye buriya ahubwo mba nikwije hari abakobwa mbona bro ukabona mu muhanda yambaye ubusa saa cyenda z'ijoro saa kumi z'ijoro imbehe iri kumukubita ngari gutya lift imutware imuhangaye sesha si bya bitanu si bya cumi hari igihe ngubwo ushaka kungiranya n'iyo mbesire mu muhanda none uyu munsi hariho uburaya bugezweho bukorwa mu buryo bugezweho si ibyo nibyo byo ngo uburyo bugezweho tuvuge yuko ariyo si turimo ese ko numva muvuga uburaya gusa urumva nimuvuga ubutinganyi buriho kuki muvuga uburaya mamugira ngo abakobwa abagabo tubareke tujye gutingana n'abakobwa bagenzi bacu kudutobanga ese mamugira ngo abagabo bareke abakobwa bareke kurongora bajye kurongora mu maniyo y'abagabo bagenzi babo mujye mureka kudutera isesema aho bigeze ahewe usanga umugore yifuza akana k'agasore ngo kamupfubure disi we ari umuntu w'umugore akaba yarashakiye icara wige depresiyo zisha abantu uri aho ngaho none ujya kubona ubone umugore arimo aratereta akana k'agasore wowe ubyishimire nawe wafashe se ikigabo cy'uko ajya kuryamana nacyo ibyo ni ibiki umwishyure nyine dusharinge bili zimo gake gake si ibyo mushaka ni ryo terambere turiho nyine ngo uburaya bugezweho ugasanga umugore ari hariya arimo aradandaza igituba kiwe mukareka ukuntu ukamubona ngo mu bitenge uri kumbwira ni ukuvuga ngo uyu munsi utandukanya ukora uburaya n'utabukora biragoye kuko twese turizo mani nakuntu njye wambwira buryo ki ngo umugore n'umugabo ngo barashakanye ngo ubonaga ari indaya sibaza kukifuza ntabwo umugabo abona icyana kimeze neza kikibebi akacyifuza ntabwo bizinesi ye yose abashakamo abakobwa sabanza akamusaba umusundi wese kugira ngo babonane hanyuma si uwo mugore we uba ufite kampani yiwe kugira ngo umusore amukorere sabanza akamubwira ati baryamane ibyo ni ibiki mwaje mukareba ibintu biri kubera muri ino mihanda kuki biriho kuki kuko ariyo si turimo byagenze bite kuko ariyo si turimo bizanagumaho naho bizajya aba bahanuzi b'inyuma nibo bangije isi aza akivugishwa ngo amajambo y'imana arabura kureba byanze arimo arashaka amaramuko Celebs Magazine Show murakoze cyane nizere ko umeze neza ndabona usa neza murakoze hasi hejuru urakwikiye kweri gakiye ariko umbwije ukuri Jackie yambaye rinete ubona aribuze kutwereka turebe no ku maso he cyakoze mwana ararimye ararimye mwana yamuremye ko asi hejuru ku maso ye mascara reba kara gatatu waje ariko kari mu gituza mwana yisiga iki aratubwira aho Jackie tuvugisha ukuri woga amazi asanzwe cyangwa woga ka divayi noga asanzwe bro ekwiri noga asanzwe muri iminsi fresheri ndabona ari zose njye mfite akabazo nshaka kwibariza Jackie mbere yo kuva mu rugo niki yitaho cyane mbere yo kuva mu rugo akavuga ati aka kantu ndakitaho nimba ari ku maso nimba ari ku myambarire nimba na gacyo udashobora kugenda wibagiwe shaho utuntu twose mwitaho kabisa ewan cyane aya hose umubiri wanjye wose ndawukunda hose witaho muri iyi minsi ndabona na bamuzi zariyongereye wagiye kugikoresha cyangwa uri kumbwira yuko nagiye gukoresha surgery se ni ukuri kose ntabwo ni ibyo bikubwiye gusa ni bya bintu bagoroka
bakambarira njewe ndya neza niyitaho ubwego ndiho no rwo kwitaho aya na amafaranga kuko ndayakorera sibyo nakunarara amajoro ntaryama ngo mbure kwitaho sibyo yego izuba rikankubita ngo mbure kwitaho nyine ibyo se namafaranga kuko urebye hashize hanje naho bihuriye na turiya ibi bintu uhise unyibutsa hari uburyo ureba umuntu uyu munsi ukareba uburyo amerewe ntumenye ko ahahise hari hagoranye Jackie gato cyane kuri background ahahise hausha ahahise hanje n'ubuzima bugoye kandi buvunanye cyane ariko nago nje kubiratira abanyarwanda kuko bavuze muri comment ko mba ndi kuratira abantu ngo mba ndi kubatera iseseme ngo mbaririra ngo mba ndimo ngo ndaba ngo nagarinje mpfubye ngiye nyine ibiki bintu byinshi najya ngo mbabwire yuko ngiye mba nari kurata ubuzima bwanje nta nuwo mfite mbwira ngo anganyumve sibyo ukeneye kunyumva ajya nyumva utabikeneye mani nakirwa tera comment cyangwa following cyangwa ngo ankurikire kuko nawe nsenga bro sibyo nge nawe nsenga kuburyo kingo ngewe naza imbere ya kamera cyangwa aho menera umutima wanje uzu nshinyagurira unteri seseme nkaho we namubira ufite cyangwa nkaho abo muri kumwe uyu munsi ejo batazapfa bakavaho mane sibyo mujye mumenya yuko umubira ari ubusa mujye mumenya yuko isani isaha wacu ishene ni benshi cyane bapfa buri munsi kandi baturusha agaciro banakurusha agaciro wowe uri gutera comment z'ubugoryi sibyo nakuntu wagenda ugafata umwana w'umukobwa ukamushinyagurira ukavuga ngo arimo ararata ngo ngarimo ararata ubupfubyi ngarimo ararata ubuzima wingo nagare wenyine wababaye uri wese n'uburibwe bwiwe buri wese afite uburyo ki apima toni y'ubuzima bwiwe kuko nakuntu wafata uburibwe bwawe ngo nabufata ubugiranye n'ubwanjye ntabwo byahura kuko ufite ukuntu ubwumva nanjye mfite ukuntu mbwumva ntakuntu rero wanshira urubanza cyangwa ngiye ngucira urubanza kuko nanjye hari ukuntu gutya nganira n'umuntu nkasanga arandenze akambwira story ye nkumva birarenze ariko nagira n'uwo mutima nkamuba hafi nkamwihanganisha ntibagije yuko nanjye nigeze kubabara sibyo ariko mu by'ukuri aho kujya gushinyagurira umuntu niba ufite uwo mubyeyi niba ufite uwo siko cyangwa nyoko urumva niba ufite bene wanyu beza niba ufite mukuru wawe cyangwa mukizi wanyu bro kuba mukize kuba twebwe twarakuriye mu buzima bubi cyangwa twarakuriye muri famiye ikiza ariko nitwiteho ntabwo ari twebwe twabihisemo sibyo ariko uyu munsi tumeze neza baratwifurizaga gupfa batwica rubozo batwica buri munsi sibyo ariko uyu munsi tumeze neza baratureba bikabashisha bakatureba bakifuza kugaruka kugira ngo tube batwite umwana wabo mbere batatwitaga umwana ubwo se ni gute waza uciye urubanza ni gute waza utera comment n'agahinda umuntu afite mu mutima yego nuno mitani wabigenje ute kugira ngo uve mu buzima bwari ubw'umwijima uyu munsi ukaba abantu bose ari we bahanze amaso Jackie umwe mu bakobwa b'abanyarwanda birwanyeho bigakunda kandi akirwanaho kuko nawe nawe ndeberaho na n'uwo ngenderaho of course ariko uyu munsi abantu bandeberaho uyu munsi abantu bangenderaho uyu munsi abantu banzamukiraho buri munsi uyu munsi abantu banshakiraho amaramuko buri munsi uyu munsi abantu bankoresha mu nyungu zabo broski ntabwo nabura kubivuga kuko ni benshi cyane barya kubera bavuze Jackie ni benshi cyane barya kubera bakoresheje my photos my videos urumva kuko ngende umu influencer mwiza kuko nzi kwirwanaho nzi kwihangira umurimo nkamenya ati ngo ndakora akazi kanaka nkamenya ati ndabaho gutya na gutya nawe ndebeyeho broski ibyo bintu byanjye byo kugira ngo gatera comment ngo Jackie ashaka kwigira nka isimbi ngo Jackie ngo arashaka kwigira nka kanaka never bore naho duhuriye man bora nta nubwo basa nkanjye urumva bora naho duhuriye bro urumva bariya imyaka bafite siyo mfite igihe bari munsi cyo ndimo sibyo ni byinshi barwanye nabyo nanjye ni byinshi iri kurwana nabyo kugira ngo ngire aho nshaka kugera bara ntabwo nzi inzozi zabo ku buryo ugenda ukangiriranya nabo ntukafata umuntu ngo umugiranye n'undi kuko ntabwo ari bamwe sibyo kubona umuntu mu isura ntabwo imitekerereze aba ari kimwe n'iy'uwundi bakunda kungiranya ngo nayisimbi ngo kuko ngo dukora ngo ibintu byenda gusa ngo bifite ngo ahantu bihuriye ariko mu by'ukuri nta muntu utakora imana ngenda abwira abantu muri rusange yuko nta kintu na kimwe utakora kugira ngo ubeho kuko umuntu akora buri kimwe kugira ngo abeho hari n'abicana hari n'abagambanira bagenzi babo kugira ngo bagire ute babone izo kashe imana babeho ni rimwe se ni kabiri bisha abantu buri munsi kandi kubera ipfinda ese ni gute wakumva yuko amafaranga atagira ikintu akora amanya
amafaranga hano arayoboye mwisi kuko atari ho sinzi ko twari no kuba turiho yego sibyo nta mpamvu yo gucira umuntu urubanza njye nago nagenda ngo ngi imbere ya kamera ngo nongere mbaririre man never uko nanzira yanyishe sinigeze nambara umwenda ufitse sinigeze mbura amafoto yo kwisiga of course fite ubumenyi bwanje buhagije sibyo fite ubwonko bwanje nago nigeze niga amashuri ngo nyarangize ariko kwiga nago nagari bwo buzima kwiga nagari ho kamara bro ushaka ko warize waraminuje ariko nkurusha kubaho nkurusha guhasoringa nkurusha imitekereze nkurusha ubwonko kandi byitwa ngo warize yego warasaza hano mu muhanda mana byitwa ngo ucanye na diplome wambara imyenda icitse uri mayibobo yigendera gusubira mu biki ariko uvuga iki ko nacyo ufite ubwira abanyarwanda nana kimwe mu Rwanda hamaze iminsi hari ikibazo cy'abantu bari kwiyahura ukumva umuntu ngo yagiye kwa makuza yagiye kwa mutangana nahe depression ubona iterwa n'icyo umuntu yabana nayo akihangana nago mu buzima wabana na depression ngo wihangane cyo kwizi kwihandoringa ngo umenye ko uburyo ki uyikansoringa uburyo ki ubasha kubana nayo nyine ariko ukabasha kuyimanaginga ukavuga ati uyu mujinya wanjye ndagukontrola gutya akagahinda kanyenda gakontrola gutya mfite uwo mbwira mfite uwo nagomba kubwira mana ukamenya ino si turimo nago umuntu uririra mana bakumva never uririra nde ko nawe na nyoka arakwigarika akaguta muri toilette bro uraho ngo ari kuvuga ngo iki uri kuvuga iki mana ko nana kimwe nta na kimwe wigeze ubaho muri ibyo bihe by'umubabaro ukabije yes ibyo bihe nabiciyemo ariko uyu munsi nzi kubikontrola nkabasha kubimanaginga nkabasha kumenya ati mfite urwego ubu ngubu ndiho mfite imbaraga ngomba gukoresha kugira ngo wabibayemo gute Jackie icyo gihe byari bitewe n'iki ukuntu nabibayemo byitwa ko ndi muri famiye byitwa ko ndi muri famiri ngo barankunda ibiki kandi nta rukundo ruhari bamfata nk'itorosho bamfata nka mayibobo bamfata nk'intuza nk'ikinyendaro sibyo nkaho bantoraguye kandi ntaratoraguye narabyawe nk'abandi sibyo ariko mu by'ukuri ndashima Imana yuko natorongeye nkabavamo nkagenda nkajya kwishakishiriza ubuzima ejo nkabona birakunze nanashimira n'Imana y'u Rwanda nkashimira n'abantu mani abantu muri rusange muri ino mihanda Broski hari abantu beza bro hari abantu beza nuzabona abantu batambuka hano mu muhanda ngo ugire ngo nose ni bamwe oya famiye ikwereka yuko nana kimwe uvuze ariko wajya mu muhanda ukabona bakurutira umuryango bro ya yindi yitwa famiye karutwa n'abapfuye bashingwe bagarenza itaka ni gute se wazumbwira buryo ki ngo uvuga yuko ngo famiye uri kuza undatira umuryango wawe urabyuka urya amabaga wa murezi we twe tutangiye kurya dukuze tubasha kwiha buri kimwe ariko igisubizo ntabwo ari kwiyahura na none njyewe mana naragerageje ndi yahura inshuro nyinshi biza kwanga burya iki imana yakuvuzeho nawe kijya kandi ikindi imana y'ikigukeneye ntagipfa kukurekura iraguhereza umutima ukomeye ukakomeza ukarwana nabyo kugira ngo ubuzima bukomeze nagezeho ndavuga ati nta mpamvu yo kwiyahura ndatorongera ndagenda nyine mura na byinshi birenze no kwiyahura mani mura na kesi ndende mura n'ibintu byinshi bya danje ariko ndashima Imana uyu munsi yuko ndi Jackie uyu munsi Jackie ndavuga rikijyana uyu munsi Jackie ndarya bikamanuka uyu munsi Jackie ndamenya ngo mfite ahantu ho kuryama nta muntu ndi hejuru nta muntu nsakuriza nta muntu nesha umutwe ndabyuka nkajya mu kazi nkakora uyu munsi Jackie ndi Jackie nyine umuntu wese areba akifuza umuntu uri muri kondisiyo zimuganisha kukwiyambura ubuzima nizihe nama wamugira inama njye namugira nuko nabasha gukontrola umujinya we cyangwa mbasha gukontrola intekerezo ziwe kuko nanjye byari bigoye kugira ngo niyakire nakire ubuzima ndimo cyangwa nakire ibihe ndimo ariko mu by'ukuri namugira inama yuko narirarenga agomba kurwana n'ubuzima agapushinga nta mpamvu yo gucika intege nubwo abacantege bari benshi umuntu akubwira ko akwanga ariko ejo ubuzima waba uzahinduka ejo kaza akashaka kugukunda bidakenewe sasa rero nta mpamvu yo kumva yuko birangiye ugomba gupushinga ukagerageza tu atwigire no mu bindi mu buzima busanzwe uyu munsi hari icyo twakwita gisa nk'umuco aho usanga umwana w'umukobwa ahitamo aho kugira ngo akoreshe imbaraga ze z'umubiri n'ubwonko agahitamo kwiyitaho aho kugira ngo abagabo bamukurikire akiberaho mu buraya
ukuntu abivuga nubwo hari abantu baba badashaka kugaragaza yuko ari indaya yego ariko abantu muri rusange hafi ya twese turizo pe sibyo turizo nakunakumva buryo kinga umuntu aza kwigira umurokore imbere ya kamera cyangwa imbere y'abantu akaza kiyambarishwa marumbia amagutiya akaza kiyambarishwa amakostimu yego man ari uwo mwicanyi wa mbere ari uwo mugambanyi wa mbere ari wa muntu wasaba n'amazi yo kunywa nayo guhe akarutwa na wundi birwa baciro banza birwa bibita indaya wakayaguha bro bahuriye he ninde murozi ninde murozi mu byukuri hagati yabo ngabo ni gute wakumva yuko man ndibaza niba wifata ukavuga ngo umuntu ni indaya ubwo umuntu wese warongoranye ubwo niwe sibyo sicyo ushatse kuvuga ubwo umuntu wese nyine arabikora nk'umwuga umwuga gute ugasanga akazi ke nyine nabagabo actually reka ngiye mvugira abakobwa reka mvugira abakobwa reka mvugira abakobwa nange ndiwe kandi situation mura nayo nahuye nayo sibyo hari urwego nari ndimo kwaho umuntu wese yamfatiranaga akamfatanya nibihe ndimo sibyo akazaka akamfata nabi akamfata nkaho ndi ikintu uzutamenya sibyo ari nayo situation y'abakobwa duhura nayo buri munsi sibyo ni gute ujya muri company runaka kugira ngo ubone ako kazi ukanze ugatanga igitsina cyawe igitsina cyacu nicyo gitambo cya mbere cy'ubuzima bwacu bro igitsina gore twese igitambo cy'ubuzima bwacu ni igitsina kiri hagati y'amaguru yacu reka mbivuge nongere mbisubiremo yego noneho ubihakana neribuye ubihakana neribuye umuntu ajya gukira igitsina gore kijya gukira urumva yaratanze igitambo cy'amaguru yiwe hagati y'amaguru ye bro ubitonze akabona iyo etage akabona iyo nzu akabona ayo mafaranga akabona ubwo bwiza hagati y'amaguru ye ariho byaturumbutse ni gute uri gushaka kumbwira buryo ki ngari abantu babigize umwuga ariko ubigira umwuga ute ukabaho ari byo bigutunze usashatse kumbwira yuko tanga urugero rwiza kumuntu ukereka nitanga urugero nk'urugero ngewe Jackie ushatse kumbwira yuko muri hehe n'abantu bakobwa bajya mu muhanda bagahagarara bagategereza imodoka ziza zikabatwara nyine oya ari indaya zifashishwa ikoranabuhanga uyu munsi nabo ku muhanda wait ho gato yego mutandukanyirize urwego urimo urafatamo ibintu urimo urafata Jackie wenda ni urugero ndi gutanga sibyo nkuko n'abantu bambona ku ma social media bagashaka kungiranya n'abantu na zino mbesire zo mu muhanda broski izi ni imbobo bro sibyo buriya baravuga ngo intebe utishyizeho nawe uzijya yigushyiraho niba uri high class ukemera ukarwana nabyo ugakomeza ukaba high class ubwo iyo revu ushaka kugeraho urakomeza urwane nayo kandi uzayigeraho neza bitakuvunnye ariko nushaka gukomeza ukaba imbobo ukabonwa n'izibonetse zose bakagukandagira bakagucira mu maso ukagenda imbere ikagumana njya nshaho mu muhanda ndi nko mu modoka cyangwa nivire mu kazi nivire mu bintu byanjye nkabona amana abakobwa bro ngo nambara ubusa ntabwo nambara wallahi njyewe ntabwo nambara buriya buriya ahubwo mba nikwije hari abakobwa mbona bro ukabona mu muhanda yambaye ubusa saa cyenda z'ijo saa kumi z'ijo imbeho iri kumukubita ngo ari gutya lift imutware imuhangaye sesha si bya bitanu si bya cumi hari igihe ubwo ngubwo ushaka kungiranya n'iyo mbesire mu muhanda none uyu munsi hariho uburaya bugezweho bukorwa mu buryo bugezweho sibyo nibyo byo ngo uburyo bugezweho tuvuge yuko ariyo si turimo ese ko numva muvuga uburaya gusa urumva ni muvuga ubutinganyi buriho kuki muvuga uburaya mamugira ngo abakobwa abagabo tubareke tujye gutingana n'abakobwa bagenzi bacu kudutobanga ese mamugira ngo abagabo bareke abakobwa bareke kurongora bajye kurongora mu maniyo y'abagabo bagenzi babo mujye mureka kudutera isesema aho bigeze ahewe nta soni ariko ushobora gukora kandi kazi katari uburaya nibwo tuvuga mu buryo ki ukavuga ngo uburaya utavuga ubutinganyi bwisha abantu bwabagize ibigoryi imana kuko ukabona umuntu w'umugabo igikoresho yagakoresheje agishyira mu gitsina cy'umugore ari kugikoresha agishyira mu nyo y'umugabo ibyo ni ibiki uri kuvuga urimo urabihuza n'uburaya gute nta buraya buhari umuntu wese urongorana ni indaya urumva umuntu wese urongorana ubwo ni indaya kuko wararongoranye ndahamya neza yuko nta mugabo ufite umugore
mu rugo gutya ari babiri babura kwifuza umuntu wo hanze umugore yifuza akana kagasore ngo kamupfubure disi we ari umuntu w'umugore akaba yarashakiye icara wige depression zisha abantu uraho nga no no ujye kubona ubone umugore ngo arimo aratereta akana kagasore wowe ubyishimire nawe wafashe si kigabo cyo kujya kuryamana nacyo byo ni ibicyo umwishyure nyine du sharing bills zimo gake gake sibyo mushaka uyu munsi sibyo mushaka nijyo terambere turiho nyine ngo buraya bugezweho ugasanga umugore ari hariya arimo aradandaza igituba kiwe mukareko uko nuko mubona ngo mu bitenge akubwo uri kumbwira no kuvuga ngo uyu munsi utandukanya ukora uburaya n'utabukora biragoye kuko twese turizo man nakuntu nje wambwira buryo ki ngo umugore n'umugabo ngo barashakanye ngo bonaga ari indaya sibazo kifuza nago umugabo abona icyana kimeze neza kikibebi akakifuza nago business yose bashakamo abakobwa sabanza akamusaba umusundi wese kugira ngo babonane hanyuma si uwo mugore we ufite company yiwe kugira ngo umusore amukorere sabanza akamubwira ati baryamane ibyo ni ibiki mwaje mukareba ibintu biri kubera muri ino mihanda kuki biriho kuki kuko ariyo si turimo byagenze bite kuko ariyo si turimo bizanagumaho naho bizajye aba bahanuzi ibinyoma niwe bangije isi aza kivugishwa ngamajambo y'Imana arabura kureba byanze arimo arashaka mara muko non c'est ça non niyo mpamvu uyu munsi gushaka bitari gukunda abantu ntibaje gushatse ute niba ubizi neza yuko ejo nejo bundi byana bikivuka wari isi ukarya life ugashaka ushatse ubizi neza yuko iyo ntuza uzayizirika uzajya urongora umugore wawe gusa mujye uzi neza yuko utazajya urongora umugore wawe gusa gushaka byihorere wirira ibyana wishakiye life ubuzima bworohe kuko n'ubundi umugore n'umugabo ni stress none uyu munsi birashoboka se ko kuko urumva niba ushobora gushaka umugore namenye kugusasira namenye kuguterera ipasi namenye kugutekera urashaka uwiki Jackie bibi nubwirwa niki kutarashaka mbibwirwa niki harya zisenyuka buri munsi ntazireba harya ngiye nakuze ntabireba ntabirebesha amaso on c'est ça akuze divorce zibera mu mago kuko nukabana umuntu wese afashe icyumba ki bagasohoka hanze kugira ngo bemeze abantu be kuna abanyarwanda turi babiturenzaho turwaye indwara kurenzaho gakatoki ku kandi bameze gutya birwa baguruka buri munsi batwikana n'amapasi baburara babiri ariko abagore bakuze barashinja abakobwa ngo muri kurarura abagabo babandi urebye abasore babaretse bakareba ko natwe tutareka abagabo urebye nk'aka kajipo wambaye nzi ko benshi bari gucuma nabo bagende bakambare turebe da niba abagabo babo batabareka nabo babanze bakosora imico yabo yo mu ngo bamenye kwita ku bagabo babo ni gute umugabo agushaka utazi no guteka bebe utazi no kumuterera iyo pasi utazi no kumukora ako kamasaje utazi no kumuvura stress ahubwo ukamwongerera izindi yivire mu kazi avuye guhiga uwo mugati yaragushatse umeze nk'ikivaze giteretse mu rugo ngo suri uri ururuki yashatse akubwo uri gushaka ikimani wafasha akana kagakobwa kameze neza kakimeze gutya kagishyushye kazi buri kimwe kabisi kabibwiwe nande icara wiga kabibwiwe nande nago twatuzwe ubu ku myaka ya wamenya ufata neza umugabo urasetsa ubuzi gusegura umugabo ntamusekura ahubwo akagenda nagaruka fataga wanyu neza ni mutamenya no kubatekera ureya rero abagore bameze nk'ibigoryi ati gute umugabo aramushatse niba bagira ngo nivaze je mu rugo numbaze ahubwo ukabona ngo umukozi byose ni umukozi ni gute umugabo azaryoherwa atekewe n'umukozi bro ibyo bintu bibaho umukozi urumva hamwe n'umugore ibiryo biba byatetswe babitandukanye umugore abiryoshye kurenza iby'umukozi babiryoshye kuko azi gutekereza ukumva n'icyo amabanga y'urugo utarashaka Jackie bibwirwa n'iki umusetsa none se kumenya amabanga y'urugo ni ukugenda ukagushitereka mu rugo nk'ivaze cyangwa mwibwira yuko kwambara agatimba ariko ngo gufata umugabo neza gufata wabyigishijwe nande ko utarashaka umusetsa isi yaranyigishije bebi cara wiga abakobwa ngo ntibagishaka ngo gukora ubukwe ngo ashaka umutipe ngo wiyubatse ngo wibogari ngo akamutera inda ngo azirere mbabazi kamaze mbabazi wundi ubwo bukundi mama ubukora mu biki ngo bigende bitagenda gute nundi waramurongo bose ntago bagikonda ko bakonda ego nundi waramurongoye sibyo
warafashe inshingano umwishyura iyo nzu mamutari mwana ajyana mu nzu imwe uramugaburira umuhaburi kimwe bro nta kintu umukobwa yabuze sibyo warangiza mugafata icya uyu mwanzuro kubana nk'aba Jeanne Marie niko nabivuga cyabaje abantu yego bari bakiri muri fiançaille kiri muri fiançaille beraho nyine bateretana biraho sibyo akurongoye rimwe kabiri gatatu kane gatanu inshuro nka 20 arongora ijoro n'amanywa ese ubundi ako gatimba nicyo kimenyetso cy'urugo izo meta nicyo kimenyetso cy'urugo nibiki ikintu mwamukeneye ubundi ni igiki kirenze ibyo ngibyo nese ubwo ni umugabo wawe ni umugore we ibyo ubundi ibyo twabyita iki kuba umuntu aryo kurenza wagushatse buriya sécurité niwe sécurité ahubwo ukaba ryoshye amaherezo yabyo amaherezo mubana neza cyane rwose mubizi neza yuko nubundi nabirenze umwana uvutsemo uvutse umwe bari batatu se bavutse kandi batari bakora ubukwe azarirwa kandi bakabaho neza bakabagira n'urugo ruzima rurenze rw'arundi bavuga ngo ubukwe wa mugani wanuza waruki nagikwe ushaka kuba warababajwe cyane mu rukundo ntababazwa se ubundi gukunda ni ibiki n'ubundi mubuzwa n'iki simuza mukarangiza gusa sukurangiza mwamushaka n'ese mubeshye sibyo mwamushaka taki kusa nk'uyobya urubyiruko rwinshi uyobya nararubyaye se ku buryo uvuga ngo ndaruyobya urababwira ngo gushaka ntibikiri ngombwa ku buryo kingo njya gutanga impanuro urababwira ngo usenye ngo umugabo umwe ntaryoha mubaze kamanze ngo baze ikibazo kimwe ni gute uri kuvuga ngo ndimo ndayobye urubyiruko ngo umugabo ntaryoha umwe n'ubundi banyina na base bose kimwe nta muntu yo namukwa bro Jackie birakariye sasa Jackie muri Kigali hari kuvuga ikintu bita selection mukobwa umwe akaribwa n'abasore 30 umwe asimburana undi asimburana ibi bintu bivuga iki bivuga iki gose niba ari byo biryoha nge mbihakane ndinde kubihakana unasitsa ndinde kubihakana ndinde kubihakana ubuse uyu mukobwa igihe azashakira ese azashaka kangahe oya ibi byabayeho wenda ari ukwishimisha oya reka nkubaze ubundi umuntu ashaka kangahe icyambere umuntu baba murongora buri munsi urumva yibonera amaramuko yiwe yibonera ifuta ryiza none ushaka kumushyira mu mago n'amahoro yari yifitiye urashaka kuyajyana gusa uyu muntu ababaho yishimye urasetsa aza reka manze mbabaze ko hari n'igihe noneho abo bagore muri kurwana muzabashaka mukababura gute se cyangwa abagabo muri kurwana kwagiye kizagera barabaye abagore nawe abagore muri gushaka bikarangira barabaye abagabo ko mbona n'ubundi biri kugenda bigana mu butinganyi abantu basaza n'ubutinganyi ubundi butinganyi urimo iki buriya mujya muri kiriya kibuno buriya mugakoroshora mukumva ni sawa hasigaye haraje n'ibikoresho umugabo yanga kukurongora ufata cya kiplastiki ukikoza murangiza kirihe ese bisigaye byaraje ibikoresho by'intuza nk'abayobozi badukurikiye nk'abayobozi bakurikiye iki kiganiro live ego kuko barahari badukurikiye uyu munsi urubyiruko rwugarijwe n'ibihe bibazo cyane by'umwihariko ku bakobwa ibibazo ni byinshi byo ibibazo byo ni byinshi pe ibibazo byo ni byinshi kabisa ni nk'ibyo ngo mbirangize cyane urubyiruko rw'abakobwa uzabona abantu bicana buri munsi ujya kubona amaramuka ari uko babanje kubira kuya ari uko babanje gutanga hasi yawe ujya gutera imbere ari uko watanze hasi yawe urumva tudafite ibibazo ariko uwemera kuhatanga niwe kibazo anga kuhatanga ku kazi ukaburi anga kuhatanga iryo terambere ukeneye uri buri icara wige bebe icara wige ubu twese dufite akazi twarahatanze naje kukwicaza kugira ngo wige urumva ibyo bintu byo kwigira ngo mama yake na mama ngo byo kwigira ngo sibindeba ngo zabarokore zaki babura kurongorana buri munsi mu kanya bagatana hanze amavideo bakayashyira hanze akwe ujya gusenga nasenga
hanyuma nabaho gute ntasenga ujya mu rusengero guseka ajya kwiruka guseka ashobora kunitega ibitambaro nanjye nzererekane ko nakijijwe ukaje ufite tatuaje ukibira pastor akemera winjira ntayigaragaza ahubwo izina nkeye ziracyaza ukaryoherwa se wambaye wagiye gusenga ntaryoherwa imana igasi nk'umuntu uyu munsi kugira ngo uhabwe akazi biba bisaba ko uryamana n'umukoresha utabikora rimwe se kabiri se numwe se bibayeho niba bise bibayeho niba tatu se buriya burereka maze nibariza abana bagabo cyangwa abagore buriya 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 mujya kumujya guhura buriya hari hasi buriya hagifunze buriya ara hakidanangiye njye nashatse yarakiriyo eh yarakiri suki suki isuki na nyoko je kuvuga ko ntabagihari se wasetsa abone ni gutushaka umugore utanje kumva niba ryoshye cyangwa ni gutushaka umugabo utanje kumva niba ryoshye niba tazakubihiriza ngo gupfubye ni gute bibaho bibaho nyine bibaho wasetsa gusa ubikoze mwanze mwumve niba ari sawa ubundi mubone gushaka shaka nago anshora akubiza kuya pe oya mujye mwanza mwumve niyo mpamvu igo zisenyuka uko n'ukuntu umugabo ngo agendeye ku bwiza bw'isura ngo agendeye ku kajwi keza bahanzire no niba hano hasa ari tayari mwana ibyo bintu ni ibiki burya hajya haba tayari hata haba tayari savuzwa ni kandi gitangaje uburi kuyobya abantu wowe karacyafunzura ndabayobya ndabayobye ku muco ariko kuyobya abandi ndayobya bageze yose abayobye n'umuntu abayobye kera ni nk'ukuri kuvuga ngo nimo ndica abantu babandi barapfuye kera utsimbaraye ku muco ariko abandi wabayobeje ngo mujye mubikora mugira mute mugira mu mwanza mubanze musuzume mwana biri seriye n'ukuri ku imana ukuntu gutyo ugezeho umugore mu rugo ugasanga naga ari tayari niyo mpamvu umucinyi mukajya kwifatira uri tayari nyine uzi kugira kwaje kwa pura amise ko umugabo ugasanga kangana gutya katabasha no kugerayo cyangwa niyo mpamvu abenshi basigaye bashaka batwite ubukwe bukaba atwite nibyo byiza na junior agiti yashatse uriya mugore atwite oya umwana we wa mbere cara wige kibanze umenye ubwenge we andi aba baramenye ubwenge urugo rwa rukomeye rutajegajega uri aho ngaho uri gushaka umugore nturamenya niba hasa ari tayari nturamenya niba mu mutwe ari tayari rivide nturamenya niba azi no gutekereza byibura ntango kurebera ngo kwisura ngo kukibona ngo komabere bikureba iki sufite iki cyo kuvuga wabanje ukareba amahindu ukabanza ukanareba no hasi niba ari tayari marene ko afite inama nyinshi marene w'abakobwa ntabwo njye ndi marene ndakwiyamye ntabwo ndi umuvugizi w'abakobwa ntabwo ndi umuvugizi w'abakobwa ndavuga inama ndavuga inama uzi ubwenge buri abayumvise urumva ubwo uzi ubwenge abayumvise ndacyakumva ariko njye mba navuze mani kandi mba navuze amagambo akaka yakomeye aremereye apima tone ureke kuza gukinira kuri kamera uri kuvuga iki ko nagihari uzuri gukina katuni kuri kamera abantu twese dukunda katuni se twebwe ko mbona ibihe turimo bigoye kandi twe turi kubyangiza za barokore nizo ziri kwangiza isi ngo za barokore ngo ba DPR ngo baki oya muri ADPR abakobwa baho baracyari bazima baragatsindwa n'uwiteka barasenga buryo bwa basambanira ku gatuti basambanira ku mashi ku manu zo ku byumba by'amasengero nibura arataka icuza aragahambirwa n'uwiteka kicuza ni n'ukicuza ese Jackie yego twigarukire kuri ya nkuru yakiri muri showbiz umukobwa ashobora guterwa inda ntamenye uwamuteye inda ntago bibaho ari benshi yahuye nabo ntago yamuyoberwa niyo baryamanye ishuri igihumbi niba niyo yabahere mu gitondo asimburanye zinjiramo ziruka zisimburanye ntago yaberwa uwamuteye inda umukobwa urasesa kuki umugabo atayoberwa uyo yateye inda mwajya mungabanya ahubwo wenda bavuga yuko hari abazigereka aho abatabaziteye ariko ureka kumbwira ngo buryo kiri kuvuga ngo umukobwa yaberwa umuntu wamuteye bamusimburanye hari benshi bamusimburanye hari benshi wenda ariya nanyoye akantu kuvuga buryo kingo ngo hari abakobwa baryamana n'intuza n'izirenze ijana se ku munsi wenda bananyoye akantu arabwirwa n'icyo wamuteye akantu akantu kararoze se bamusinzirije bamushyiramo ntuza gusetsa
hatwita ababishaka sheri niho kuri ya case ya Diane na Bruce Melody aho Diane ari gushinja Bruce Melody ko yamuteye inda ariko Bruce akabihakana ibyo bintu bigeze kuri biracyavugwa byagarutse ku mihanda bamwe bati Diane wasanga wari ibeshye ntiwamenya se w'umukobwa abona yaranamukiye igiciga kirwa cyikorera imifuka y'imiceri aza akaba arimo arashaka Bruce Melody ngo amuhe rya pinda rye yavunikiye umwana wacu iriya case uyivugaho iki nka influencer iriya case ikintu ngiye nyivugaho nuko abakobwa natwe tuzi ubwenge buryo nta kuntu waterwa inda n'umukene ubona umukire wakurongoye ngo ubure kutayimugerekaho ubure kutavuga kariye bijya bibaho niba umwana yari amubyaye kujya Bruce Melody rero agabanya amashagaga nakoreshe DNA ni ibintu byoroshye akoreshe DNA arebe niba amaraso bahuje si ibintu byoroshye ntose si ibintu byoroshye nyine DNA zirahari ntazikoreshe rero kugira ngo babone kukomeza kuburana reka gukomeza kwatsimira kuko ibiri imihanda ni byinshi tugomba kuvuga babareka gukomeza ku buryo uriya mukobwa yamubeshyera atamubeshyera ariko kandi aziko Melody byanga bikunda azakoresha DNA kuki Melody watayikoresha shatse kuvuga iki amafaranga si yakurikiye nakubwiye ngo niba yaratewe inda n'akantu k'agafifi karaho urumva akavuga ati reka nyishye kuri Bruce Melody kuko yigeze kundongoraho urumva mubwire uburyo ki twaryamanye wa munsi akanera inda yabihakana aramusa namwibukije n'itariki n'umunsi kuki Melody watabivuguruza atabivuguruza ngo akoreshe iyo DNA umwanya atawubona kujya gutakaza ajya kujya kwa muganga kujya kukwirukanga inyuma y'agafifi karaho ukuri tukakubwirwa n'iki ukuri kuri muzakumenya mwicare mwige muzabyibwira buriye sana Bruce Melody watari mayibobo atari umuntu uzi ubwenge wacancamutse isi yaramuriye rega imihanda yaramuriye kuburyo umukobwa yakugerekaho ibintu bitabayeho n'umwe se ni babiri babikoze ase mwambabariye kareyo manje muransetse n'abagabo bashatse n'abagore bashatse gutye umugore akuzena ho umwana akagukira buryo kingari uwawe mana ukanamurera yamara gukura ayinya basanga rya rasosi rya ubundi kenshi ngo nyina w'umwana ntumenya se sibyo nyine ari kubwira abenshi ngo bafite abana batari nabo abagabo na mugore ushobora kuyoberwa uwamuteye inda ibyo nibibaho na n'umugabo ushobora kuyoberwa we yateye inda ni ibintu bisanzwe ako se yasinze yasinze ako ni gutusinda kuburyo ki usinda kurongoruka bishobora bibaho se kuburyo uyinjiza mikinjira ubushaka kubikora ariko mubikora na wadahari ari yaryohewe ari ahandi hano yaryohewe kucyo ryoherwa utaza amarorero uri busi gukoze ya bomba bari na mugabo ugiye berwa yateye nda na numugabo ugiye berwa wamuteye nda umva ibyo bintu bibaho kenshi uko n'umugore uramushaka akakuzanaho uruzingo akakubwira buryo kingurwa uruzingo ari urwawe urumva urayumva neza ejo n'ejo bundi ukabyibwira utanarinze ukoresha DNA ukabibwirwa n'iki uturasomane amaraso arakururana yayo maraso atari gukururana ntibikunda n'iyo sura ntibikunda rega nta muntu ujya uruhu basa mu muryango mani urumva none abakobwa benshi bashobora kuba bakoresha amayeri dore ko imfura nyinshi ziba zisana basi ziba zisana basi none ibi bintu byo gushaka biranaraye cyane mu bastari ubukwe bukaba umukobwa atwite uyu musore abwirwa n'iki kuri uwo mwana ari uwe kizamushaka atwite niba atabimenyereye neza ko umwana ari uwe kuki amurongora atwite kuki nyine akora ubukwe atwite nako barongorwa buri munsi kuki akora ubukwe amukoresha ubukwe atwite ari naho pressure akamutera inda bikaba ari byo bimwihutisha kugira ngo akore ubukwe imva nyine ko yayimuteye none zuri gushaka iki arabwirwa n'iki ko ariye kuki se akora ubwo bukwe nyine atwite kandi abizi neza ko inda atariye bibaho kandi sibyo yuko ni n'abagabo abagabo ni n'abana beza hari n'abagabo bemera rwose akagushyira mu mago rwose bizi neza ko uwo mupeto twita ataru akavuga ati nta kibazo tuzamure ubwo saba bizi barahari baba babisi cyangwa umukobwa wa yabimugeretseho bose byabaye nka accident gutya na gutya abantu nyine bibanira gutyo kayakona kabona umuntu arakorohereye mubanye neza muri nk'amahomi muziranye neza ugasanga nyine mwaracitswe n'umugabo yaracitswe ndateye undi muntu inda
n'umugore nayo yatewe inda n'undi muntu. Ubwo ati nta kibazo cyangwa atahanye inda ya ex itari niyo musore. Nta kibazo rwose ndagushaka nari tujya twigire mu rugo umwana umubyara tuzamurera. Kaho gasanga ibintu bimeze neza n'ubutamu. Ariko reka bya bindi byo kuvuga ati ngo uyu mwana n'uwawe wamenya waramuteye ryari yonda. Jane yitwara ate muri ikese? Yitware neza kuko abakobwa baracyavuka. Bruce Melody. Bruce Melody se nashaka ipinda cyane kuko abakobwa dukeneye amafaranga. Yego. Bo. Gaho reka twikomereze. Nanone muri iki cyumweru gishize nibwo se muhungu yasesekaye mu Rwanda. Arakarayiva jabundi nabonye. Ihi. Ngo shadibu yazuye yasubukuye kese ya semuhungu. Ehe. Eh, we na jihad. Gafashe umwana ku ngufu we. Muri Amerika. Ndakurahiye. Ntibizoroha. Ariko abasore batingana abakobwa baba babuze biba byagenze bitejaga. Wowe bifata ute? Nimureba nabi utwo duteshwa twanyu two kwivugishwa ngo umuntu ni indaya. Umushinja uburaya hari igihe kizagera n'iryo zina ukaribura. Wa mukobwa ukamubura ukayoberwa aho yari giti. Na umugabo nawe ukamubura ukayoberwa aho yari giti. Eh bagiye kwitinganira nyine. Nase uko mbona ari byo mushaka. Abantu turarongorana mukabigira ikibazo. Ubwo rareka dutingane. Yego. Tubatinganye. Yekareka. Ngenza ndapfa ntari umutinganye mwabyobe byabyohemwe. Urumva? Abagabo baruzuye. Na buryo kiwambira buryo kingo ngiye najya ku mutinganye. Abagabo bahari. Nibibaho. Kerekanaho nibahinduka abagore nkabibona ko bose bambaye amajipo. Niki kiri kubitiza umurindi? Kiri kubitiza umurindi nuko ariyo si tugezemo. Nibyo bihe turimo. Urumva? Nuko nyina atari byo bintu bari kurwanya ahubwo ngo bari kurwanya uburaya. Umuntu arasambana yirongoranire aho byagenewe bambe mushinja uburaya. Aho kugira ngo bajye gukumara bariya babatingana mu marinyo manye. Mu kibuno bro. Ahantu atuka umwanda umeze kuri. Akuzwe mutagira n'iseseme. Ehe. Tara ko ngo niba kogame mara ryaryana muntu uza mutuntu uza twabo. Yego nanone uheruka utubwira uti nababaye nyuma yuko bavuze ngo ku myaka 18 abakobwa ngo bagiye kujya bakora ubukwe. Sha. Iki kintu ngo cyaragukorogoshoye. Ntago cyankorogoshoye ahubwo narabyishimye. Mugabanye imyaka ba mama abacecu. Cecuri ne mugabanye imyaka Sheri. Abana bari kuvukura aho ngaho uri muraboberwa uri kwanga twa uvuga ubusa ngo bagutwariye umugabo baramutwara rimwe se cyangwa akora abana ari babashyushye abashyushye saba zinshingano zo mu rugo zimenya ariko kumwana sigavuka no munda gutya zino kuvuga ako ibyo ni ibiki mwabanje mukareba isaho tugeze aho zi aho byi izuko kera ngiye bajyaga bambwira amateka ya kera bafataga umugore gutya umuntu kugyanga b'umugore afite imyaka 17 bakamuteru bakamujyana ngo b'umugore cyangwa 16 noneho hanze mu mahanga 17 barabaye umugore aho barasubiza imyaka 18 wowe ugasara abakuru si bu ntibagiye kubura isoko bari bure nyine bakura amako mufuka bakore cyarawige Chara wige bebe urashaje vana kawe karenge mu kibuga sha abana twinjire turashyushye ubona ntangaruka bigiye kugira ingaruka biri bugire nyikubwire biri bugire ingaruka zo kuryoherwa cyane urumva no gukorera amafaranga cyane tukiteza imbere kuko buri abagore buriya harimo abagore babeshya bateka imitwe kano kabana rakukubwira ututu tubazwa kudukwesha utamenya ariko wakifatira wa mwana umeze neza w'umukobwa wamushingira ka business hariya wamuhereje buri kimwe akakwihera amahoro ariko wa mugore nanyurwe ati ndacyashaka kandi ubwo se ni gutujya kwitera stress wafasha karasha ko gashyira hari ukabwira ati reka nkurere numara kumera gutya bundi ngute amago yego urasetsa yabyarashimishije kuko sinabura kwishima abagore bari bakabije mani bari gukabya abacecu bari gukabya yavana akarenge mu nzira bakuramo ko mufuka bakore undi ni bamara kuba bakire kazi mfate babana b'abasore babarere nabo baba hipinda baho ubuzima okay tino kugiye tugomba gusharinga bills niyo si tugezemo nago nagwambira buryo kigiye kuvuga amangambure kandi utafata isingo wongera uyihindukiza uyisubiza inyuma
tugenda tugana ku musozo wigeze ukomoza kuri Isimbi. Isimbi baramuzi ku mbuga nkoranyambaga, Isimbi baramuzi mu gukina ama video y'urukoza Sony. Isimbi benshi bagiye bamukira urubanza bamuvuma bati igihugu kigwishishya no uri gutesha agaciro umunyarwanda kazi. Wabu bifatute fatane byose ne wihitiramo ubuzima bwiwe sibyo ntabwo wabuhitiramo ikiremwa nta n'uburenganzira ufite bwo guhitiramo umuntu ubuzima agomba kubamo uranyumva neza kuko isi turimo tugomba gukurikiza nyine ibyayo nta mpamvu uryo kiwaje nukangira masera kandi ntari masera urumva sasa rero icara wige kuko nta bushobozi ufite bwo kuhindura umuntu ngo umufate ngo umubwire ngo gutya na gutya ntacyo munenga Isimbi nta na kimwe kuko no umukobwa mugenzi wanje burabira nibyo yahisemo reka yibereho mu mwihera amahoro yibereho nange bura mfite ibyo nahisemo ngomba kwiberaho nawe ufite ibyo wahisemo ugomba kwiberaho nawe wakina prono sa amafaranga hari ubuzima bw'umuntu nishe hari uwo narashe hari uwo namenye amaraso hari uwo nibye urambaza iki sa amafaranga ahazaza hawe se ubona ntacyo bihije harya hazaza ni hehe ni ryari nana kubaza iti mama ni wowe ukina prono ni wowe nabonye ninde wageze ejo nge muzanye uko umuntu wese wageze ejo hanyereke ambwire buryo kihasa niba tabona ari kuramuka ejo akajya guciciro guri guca inchuro harya niko bavuga akajya gushaka amaramuka kare ko yabaho na muntu ugeze agerejo urumva duhumeka kakuku uyu munsi kugira ngo tubeho kuko badusize ni benshi ese Jack uko ubayeho ntangaruka bijya bikugiraho ngaruka zihe wenda abantu babikwangire mu gacaho utuye bagutse hari wandemye se hari wanzanye kwizi basinyanga ari gutanga buriraho nta kibazo ikibe no kunyanga nyishyura genzo shaho ngaho rwose awana nababana nababara pe kunyanga rwose nyishyura genzo aho nababana okay kadusoreze kuri ya ndirimbo yawe unatubwira igihe ibindi bikorwa biri mu nzira bizazira indirimbo yanjye imaje iracyarebwa cyane kandi nabashimira abantu bari kunsupportinga bamba hafi bakurikirana ibikorwa byanjye vuba ndabatamindi muri sama dore kari nayo turi kujyamo ndabatamo tundi tuzigo dushasha tumeze neza dushushe tuzabaryohera kurenza ibindi bintu yego ndacyakora dusoze noneho icyo waganiriza cyase wabwira abantu tugana ku musozo cyane nabwira abantu nuko bakunda cyane kandi kindi na mpamvu yo gucira umuntu rubanza kuko nawuzi ejo hundi sibyo nanuzi uburyo cy'umuntu aba yarageze mu isi sibyo ubugomba gutuza ukwicecekera kuko n'umwanga n'ubundi ntacyo arahinduka ukomeza umwanga n'ubundi acyaguma ari wa wundi ukomeze nyine usharire mutima wawe nta kibazo ariko ndanashimira n'abantu munkunda mukomeze munkunde mukomeze mumbe hafi mu supporting ikintu cyose whatever ya cause social media ibindi social media imeze neza turacyakora nta gucika intege tugomba kugendana n'igihe nyine naho ibihe bigeze ya ngenda umu influencer kandi mwiza ngomba gukora cyane kugira ngo nkomeze ntere imbere nteze n'imbere ibikorwa byanjye n'igihugu cyanjye urakoze cyane.